nshuti yanjye kugira ngo rero uhagarare utsinde uyu mwanzi kurwanya ukeneye kugutwarira abantu ukeneye kugutwarira urugo ukeneye kugutwarira amatungo ibyo utunze ukeneye kugutwarira amagara kugira ngo utakorere imana wowe n'ibyo utunze wowe n'ibyawe byose dore nibura ibintu bine cyangwa bitanu nshuti yanjye ibitangaza si ukugira ngo batangare ibitangaza si ukugira ngo muvuge senga ibitangaza si ukugira ngo musasire tapi ibitangaza si ukugira ngo nitwe apostle bishop igitangaza kigendera mu modoka motokeje imbere inyuma aba protokole baba bouncer kandi icyo mbakundira mwamwe mukaba bafana rero mukaba bafana mukatwogeza apostle profete umukozi w'Imana abagore bagatizabo bakirwa inyuma y'umuntu w'Imana mwararindagiye nibikuvanye muri bene wanyika kuzamura ukaje uvuga ati wacu ntanu watunze igare naho ngiye ntunze bya mirenge ugihora wibaza ngo ibikoreye iki why insamuye muri uyu mugambi munini why urugo rutekereze gutyo ko ngiyewe yampaye umugore naba bigamije iki niki nshakaho imana ntigira buzukuru imana igira abana gusa abana gusa niyo yonyine itajya izuzukuru zihora ibya ngiyewe n'umuhungu wanjye twizeye turangana hari abantu reba ukagira ngo inzozi zabo wamureba ukagira ngo aho yaganaga ni mukurongorwa yarongorwa ukagira ngo nibyo yashakaga nabwo twakijwe ngo turongorwe ati noneho pasteur yiviri ikuzimu mumbwire umuhanuzi wavanya amagambo ikuzimu ngo yabwire abantu b'Imana. Oh haleluya. Abo tutabanye kuva ku wa gatatu ndagira ngo turamure ibiganza turebe kugira ngo menye uko mbafasha. Abo tutabanye kuva ku wa gatatu cyane cyane. Ye mwari muri hehe? Imana ibaho umugisha ariko mwakoze kuvuze. Ya. Turimo turaganira ku magambo Yosua yavuze niwo mutwa amagambo. Amagambo Yosua yavuze avuga ngo ariko ngiyewe n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Aha, reka tuwasome ijambo rituyobora kuva dutangira kuzageza dusoje tunavuga n'umutwe w'amagambo witwa gukorera Imana nk'umuryango atari famille large famille aho ushobora kugeza influence aho ushobora kugera bakakumva aho wavuga bakavuga ngo yego haraho nubwo tuwakomoka tudashobora kugira influence babona turi abasazise batemeranya natwe cyangwa bakubaha ibyo dukora ariko ntacyo dushobora guhindura kuri bo abo tuvuga rero umuryango ni inzu yawe ni famiye yawe umugabo umugore abana abuzukuru abakozi bo mu rugo buryo bafite ubushobozi barumuna bawe babiwanyu bakuru bawe yewe niba na papa yakumva aho ushobora kugeza influence cyangwa se wavuga bakakumva. Yosua yaravuze ati kandi niba mutekereza ko ari bibi gukorera Uwiteka uyu munsi ni mwitoranyirizo muzakorera niba ari izo mana basogokuruza bakoreraga zo hakurya ya rwaruzi cyangwa imana z'abamori bene iki gihugu murimo ariko nge n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Ndagira munyemerere nkore samari kandi amategeko agengangira ngo ijoro igitaramo cyane ijoro nukubwiriza vuba tukongera tukaramya Imana tukongera tukaramya Imana kugira ngo igitaramo kituryohere nyine kibi gitaramo muranyemera rero ngire vuba kugira ngo tukongere kandi duhimbaze Imana Imana yacishimwe mbibutsa kwejo mu mugoroba dufite couples conference cyangwa se conference de couple muratumiwe mwese kwinjira n'ubuntu tuzagandira kuri teme ivuga ngo abanzi burushako abanzi b'umuryango uretse gusuta arashyingirwa ariko umuntu wese washyingiwe aratumiwe hari ujya wibaza ku banzi batuma urugo rusenyuka ndagutumiye Imana iguhe umugisha. Aya magambo twaganiriye mu by'ukuri ngiyewe n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka twasanze mu by'ukuri kuri twebwe biracyari icyifuzo ntabwo twatinyuka ngo duhamye yuko twebwe n'inzu yacu tuzakorera Uwiteka kuko nawe urebye neza ushobora gusanga iwanyu ari wowe ukijijwe gusa kandi mama wawe na papa wawe batari bakijijwe yewe ngiyewe aho uburyo nakuze aho nakuriye nagiye mbona nubwo nari muto hari abantu bashaka gukizwa
ariko ibyo base na basekuru bagiranye n'ibigirwamana bikababera imbogamizi yo kwegera Imana. Ugasanga buri gihe bafite ikintu cyamvutuma imbaraga z'umwijima zibagendaho abadayimoni guhora barwana kubera ko ababyeyi babo bafite ibyo babeguriye mbere yakizwa. Ugasanga n'inyo wagira ngo ni nk'agashumi gakuwe mu muriro niwe wenyine Imana ikamugarura ikamuzura. Yego ni byiza nukugira icyo cyifuzo ni byiza kirakwiriye kiri legitime ni cyifuzo kigera ku mutima w'Imana. Reka nkubwire ngo icyo cyifuzo gisangiye n'Imana. Imana nayo ikeneye umuryango uyubaha. Yaravuze yaba muri mwitangira uce 18 ndetse na Maraki abisubiramo ibice bibiri umurongo wa 15 aravuga ngo Imana nubwo yari ifite umwuka mwinshi ngo ariko yashimye yuko abantu bose ngo bakomoka ku muntu umwe ngo kubera iki ngo kuko yashakaga umuryango uyubaha. Haleluya. Ngo nubwo yari ifite umwuka mwinshi ngo yashimye ku muntu family icyo tureba isi yose ngo ikomoka ku muntu umwe kubera iki nta kindi yari igamije ngo nukugira ngo Imana ibone umuryango uyoba. Ni nako bibiri tubwira ngo cyatumye menya Aburahamu ngo nukugira ngo mureme mu muryango unyubaha. Kuba wagira icyifuzo kivuga ngo ngiyewe n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka nagira nkubwire ngo ugihuje n'Imana. Imana nayo ubwayo ikeneye umuryango uyubaha, ikeneye umuryango uyiramya, ukeneye umuryango uyitambira ibitambo, ukeneye umuryango uyishyira hejuru aho Imana yururuka ikaba. Yesu ashimwe cyane. Ariko kugira ngo bibe twasanze bitaboneka gusa ngo bize kuri plateau d'or kuri plateau y'izahabu bakubwire ngo we n'umuryango wanjye nzakorera Uwiteka. Hoya uzi impamvu nuko hari umwami witwa Satani uyu nguyu yigize ishyano yahereye mu ijuru yiyopoza ku Mana amanuka mwisa jugunywa mwiza. Bibiliya ivuga ngo amanuka n'umujinya ku buryo n'ijuru ubwaryo ryaravuze ngo wasi ugushije ishyano ngo kuko Satani akumanukiye n'umujinya mwinshi. Iyo ndirimbo yahindutse umunsi umwe mbibutse Yesaya bibona abona Satani amanutse yakomye induru avuga ngo yewe wasiwe ugushije ishyano ariko wajuruwe ririmba kuko umwanzi akwirukanywemo akuvuyemo. Iyo ndirimbo yahindutse bwa mbere ubwo Kristo Yesu yavukaga ngo abamarayika bamanukanye ikindi gihangano. Ubwo Yesu yavukaga baravuga ngo aha noneho uyu munsi ntabwo tuvuga ngo wasi ugushije ishyano oya ahubwo turavuga ngo wasiwe ishime unezerwe uririmbe kubera ko umwami wa mahoro yavutse kuri wowe umwami w'imbabazi yavutse. Ni muri Kristo Yesu gusa dushora kuririmba tukavuga ngo isi yongeye kugira amahoro. Uyu mugabo gica uyu mugabo ushaka kuranywa uyu mugabo wanyotewe kwigira Imana ntazaguturiza nshuti yanjye akeneye icyubahiro ku ngufu. Urumva uko ateye akeneye icyubahiro ku ngufu akeneye icyubahiro ubizi uri konsya n'igihe utari konsya we ntacyo bimutwara. Imana yacu yo isaba kuyiramya ikavuga ngo uyiramishe umutima wawe n'ubwenge bwawe n'imbaraga zawe n'ibyo utunze byose mbega wowe wese ukaramya Imana. Ariko Satani we aravuga ngo niyo wampa agace ntacyo niyo nasigara n'abana bawe ntacyo. Murabyibuka kwa Farawo abwira Mose ati basi mugende musigire amatungo basi mugende musigire abana w'icyo yasigara na cyose ntacyo. Mose aravuga ati uretse n'abana n'amatungo n'ibinono by'inka zacu zapfuye tuzabitwara nabyo bijye gukorera iki Uwiteka Imana yacu. Nshuti yanjye kugira ngo rero uhagarare utsinde uyu mwanzi kurwanya ukeneye kugutwarira abana ukeneye kugutwarira urugo ukeneye kugutwarira amatungo ibyo utunze ukeneye kugutwarira amagara kugira ngo utakorere Imana wowe n'ibyo utunze wowe n'ibyawe byose. Dore nibura ibintu bine cyangwa bitanu twigiye kuri Yosuwa. Icyambere Yosuwa yakize ubucakara twasanze bisobanura ngo yari yarakijijwe neza. Natwe ubucakara bwacu si nk'ubwo kwa Farawo ngo adukubite hari undi udutwaza igitugu yitwa Satani n'imbaraga y'icyaha. Yosu yari umugabo wo guhamya ngo sinkibarizwa mu Egiputa ubu ngubu navuye mu bucakara bwa Farawo. Natwe tugomba guhagarara tukaba tubizi neza atari idini atari ukuvuga ngo narabatijwe.
hari igibazo umuntu warakijijwe atisengera muri vivante no ibyo bihuriye he no gukizwa mu byukuri warakijijwe ati ngiye burandirimba muri joyous harya bihuriye he no gukizwa warakijijwe ati n'ukuri papa uburyo ubyutse bwabaye ati baramuzi imurenge muri 86 baramuzi bihuriye he no gukizwa imana ntigira buzukuru imana igira abana gusa abana gusa niyo yonyine itajya izyuzukuru zihora ibya ngiyewe n'umuhungu wanjye twizeye turangana imana ihora n'abana ntigira buzukuru iyo tuvuze dutyo mubyitiranya n'ikindi abana bararutana abana umwe aba mukunda akaba muto kandi muri mwisano dufitanye n'imana ntabwo turi abana gusa kenshi twaguye mu mutego bishop wo kuvuga wanditse nanye ndafite inzozi yo kwandika ibitabo pe mfite ibintu byinshi numva nzandika kenshi twaguye mutego wo kurangiriza identite yacu mu cyo twabaye cyo identite ntabwo arahirangirira mu Rwanda ari cyangombwa bajyaga bakakitwa identite complete murakizi muri na identite yawe iranga muntu yawe ntabwo yanditsemo so na nyoko gusa bavuga na profession rimwe na rimwe bavuga naho wize bavuga naho wavukiye muri identite complete dufite muri Yesu twabaye abana ariko turi n'abakozi bi turi ingabo ze turi abasirikare ba Kristo Yesu Imana yacu ishimwe cyane Imana yacu ishimwe turi n'abagaragube ntabwo identite yacu ari imwe Yesu tu yego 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 ntabwo muri identite dufite ikintu kimwe iyo rero urebeye identite y'ubumana ukayirangiriza gusa mu kuba abana hari ibindi wica turabana ariko iyo tugeze mu rugo harimo hierarchy harimo abakuru n'abato kandi iyo imana turebye nk'abakozi ireba rimwe na rimwe umukoresha n'umuto mwanyumvise niyo mpamvu Yosuwa yabaye umugaragu kandi na Mose nawe ari mwene wabo bose arabisiraheli ariko ntibyarangiraga gusa mu kuvuga ngo turabisiraheli oya identity renzi ikintu kimwe imana yacu ishimwe imana yacu ishimwe icyambere rero ugomba kukizwa Yosuwa yari yaramenye imana mu kintu kitwa ngo mbere y'ibindi byose yankijije uburetwa mbere y'ibindi byose sinkira umucakara wa farao mbere y'ibindi byose twavuye mu gukubitwa inkoni no kurya ibiryo by'agahimano no kubumba amatafari hari indirimbo ya Alex Nkunda avuga ngo ibyo kurya byaho ntibijya bihaza ngo amazi yaho ntamara inyota ababyeyi bacu bari barakubitiweyo natwe nuko nguko dufite ubwoba bwo kuzapfa satana dutwaza igitugu twumva inkuru nziza yo kumusaraba yuko umwizera wese atazarimbuka ahubwo ahabwa ubugingo buhoraho tumenye tudashidikanya kuri umwizeje umutima utaryarya ukabyatuza kanwa ukamwiyegurira nk'udashoboye aguha ubugingo buhoraho ukagenda ufite wemye udatinya niyo mpamvu nkunda guhamya ngo ndabizi neza njyewe senga nzajya mu ijuru nta bwoba bw'ubucakara ikuzimu si iwacu iwacu ni mu ijuru hari ibintu bijye bintangaza umuntu akaza ati noneho yiviri ikuzimu azanya amabanga 10 yaho ntimujya mubumba ati noneho pasteur yiviri ikuzimu muzasome muri bibiliya mumbwire umuhanuzi wavanya amagambo ikuzimu ngo yabwire abantu b'Imana ndabasabye muzambwire umwe wavanya amabanga ikuzimu umva hari abahishuri w'iby'ikuzimu yego ariko bari mu ijuru uranyumva neza ntabwo bagiye ikuzimu ngo batuzanire amabanga no yes Yohana yeretswe ari kumwe n'Imana imwereke iherezo ariko wari mu ijuru sinumva rero umuntu uze kutubwira ngo noneho ngo dura amabanga ya satani nari mpibereye ntabwo nari ngiye kuvuga ijambo ribi yaceceke mu izina rya Yesu Haleluya ereka tugatinye tukamushaka ngo yazanye amabanga 10 yiki ikuzimu ibyo mbiheruka mwikira mico yuwera abayumvise kera amabanga y'ikuzimu mbese murabize ubwo ni pastor nange twabimenya abarengeje nanze kuyivuga rekada abarengeje yahindi nitwe twamenya hari kinyamico yitwaga uwera bayitaga ngo ni amabanga y'ikuzimu kamem amabanga y'ikuzimu watubwiye yijuru ko tuyakeneye
umviriza ayo mwijuru ubundi bavuga ngo batwoherereza intasho Kristo Yesu atwoherereza intasho katugira ngo nimuhumure muri ku rugamba ndi kumwe nawe nimuhumure akaduhumuririsha abasogokuruza bacu akatugira ko ari hafi kuza mubambwirire ngo mwabategereza kuboneka kwemwe nimukomeze mwirimbishe ndi kumwe nawe dore mpagaze ku rugi ndakomanga wumva ijwi ryanjye nzinjira dusangire cuti yanjye icyambere urize yudashidikanya ufite ubugingo buhoraho kubwo kwizera Kristo Yesu urabizi neza ko akiza uburetwa bwa Farawo icyo nicyo cyambere bene ibyo byiringiro umwana wawe wabikubonane umugore wawe wabikubonane umugabo wawe wabikubonane nakubona avuga ngo umugabo wanjye umugore wanjye papa mama n'ukuri ndabizi ahora n'ibyiringiro ko azajya mu ijuru iyo mureba mbona ko atakira umukozi wa Satani icyakabiri ni ukwemera kuba umugaragu iyo tuvuze ko umugaragu twavuze ngo ni ukwemera kuba umwigishwa ni ukwemera kurerwa ni ukwemera kurerwa n'umwuka kurerwa n'ababyeyi Imana idushyira imbere ngo baturere kurerwa njye ntanga ntimujye mubona abantu hari ibintu twakuze twumva bibi rege natwe tukagira ngo nibyiza bibi umuntu akaza ati njyewe narasindaga naranywaga baranzi hariya na hariya nari igitangaza nakoze ibi njyewe nta muntu wambwirije uri kimanuka ntabwo uri umuntu niba rero utawakubwira ntawakubyaje ubutumwa kuri njye ntubakizwa nta wibyara ntibibaho wowe wabyajwe nandi ubutumwa ninde wakugejeje kuri Yesu Pawulo yandikiraga Timoteyo kandi so mumenyesheje ubutumwa mbibibutse oya ariko akamubwira ngo yaramufasha asa n'umwadopse amugeza ku gakiza byuzuye ku buryo amubwiraga turi umwana wanjye bwite nizariye mu byo kwizera wowe ubwo kandi iyo umuntu avuga atyo bagira ngo twereke uburyo wari igihanganye nta n'uwari kumushobora byasabiza Imana kwimanukira oya sibyo nta wibyara Imana yacu ishimwe ugomba kurerwa ugomba kwicara ukarerwa ubarizwa he hari ibintu byadutse twebwe turabakozi b'Imana twebwe za ministeri cyane cyane ati abatorera zatubuha kandi twebwe turumva muhamagaro wacu urenze utangaje none turashaka kubaho twigenga bakamera nk'imiyaga nshuti yanjye rimwe ndabyibuka dutangira ministeri twagiye kureba Antoine Rutayisire tumubwira iyerekwa dufite aratwumva ati ni ukuri sinjya mpakana abantu bafite iyerekwa nta nubwo mpakanye ko Imana yabahamagaye atahubwo nyuma y'imyaka itanu muzagaruke nzemera ko ibyo mwavugaga ari ukuri mwanyumvise après 5 ans muzagaruke twongere tuganire nibwo nibyo nzababwira nibwo muzabyumva ibyakurikiyeho simbibabwira ntabwo nkeneye kubibabwira ariko nyine yaduhaye imyaka itanu muzagaruke twongere tuvugane nzamenye ibyiyerekwa Imana imuha umugisha gusa nshuti zanjye si mwebwe bitangiriyeho ntabwo ari mwebwe ministeri zahozeho yo zisenga kurenza izanyu ziririmba nk'abamarayika ariko reka nkubwire ntuzitesha amahirwe yo kwemera kurerwa gucwa bugufi kwemera gutozwa buryo warezwe ni urera ufite ibyo yahawe ni wabona ibyo atanga urabona iyo umuntu ari umusore ingorane ibaho yibwira ko ibintu ari we bitangiriyeho yibwira ko ibibazo bihari bizakemurwa no kuboneka kwe Imana ibagirire ariko mwaranyumvise wemere kwigira ku birenge by'abatubanjirije mugani wa yandirimbo wemere kwigishwa icya gatatu Yosua yemeye kujya mu ntambara yo kugira ngo agaragaze kwizera kwe ngo yarwaniriye abera Pawulo yandiki ni Yuda niwe wavuze ngo bene data ndabinginga ngo mwemere kurwanirira ibizabera bahawe rimwe ukageza iteka ryose uyu mugabo witwa Yuda ndetse na Pawulo abwira Timoteyo yaravuze ngo nta yindi ntambara ibaho narwanye nguretse intambara yo kwizera narinzi ibyo kwizera mbikiwe ikamba ryo gukiranuka meze nk'ibisukwa ku gice ndagiye Yosuwa nawe yarwanye intambara yo kwizera yagiye arwanirira Abisiraheli abarwanirira intambara n'Abamereki ara
aranesha amaze kunesha imana imuha isezerano iramubwira ngo nzarimbura abamerika be kwibukwa ariko ibyo ntibyari gukunda atarakijijwe ataravuye mu buretwa ataracunguwe narangiza ngo atozwe narangiza kandi ajye kurwana niyiyohero ntabwo ari we wirungitse ahubwo Mose yaramubwiye ngo jya kurwana iyi ntambara hari uwavuze ngo se intambara yaneshejwe na Yosuwa cyangwa yaneshejwe na Mose ntihagire unsubiza urugamba n'ubu ntirurarangira ese ni Yosuwa wanesheje abamereki cyangwa ni Mose wanesheje abamereki ku musozi erega iki ni nkoko niki cyabanje iki ni nkoko habanje iki hanyuma ndabizi izo mpaka ntizarangira aho naganaga nibyombi reka nivugire Mose yamanikaga amaboko Yosuwa hariya hasi akanesha Mose yayamanura Yosuwa nawe akagira gute akaneshwa kumanika amaboko kwa Mose gusa ntibyarwanya abamereki ariko nanone sa maboko ya Yosuwa yanesha abamereki imbaraga zaturukaga mu babyeyi zaturukaga mu bamwohereje zaturukaga mu bamushyigike batagaragara niwemera kurerwa ugasabana n'umwuka ukarerwa n'umwuka ukarerwa n'ababyeyi kunesha kwawe ntabwo ari imbaraga uri bukazerubabeli yewe zerubabeli we ndakubwira ngo komera ntabwo ari kubwa amaboko ntabwo ari kubwa imbaraga ahubwo ni kubwa umwuka wanjye wera nubana n'umwuka ukemera gutozwa ukemera kwigishwa ukaba umwigishwa tujya tugira ingorane ngo se umururi wenyigisha tujya tunishuka tukibwira ko abo tubona ko batwigisha tubarusha ubwenge wi hari abantu batwigisha muri primaire uyu munsi ukaba uri docteur ariko yasigaye hahandi nyamara kugira ngo ube docteur wari ukeneye kunyura mu birenge byo ntibivuze ko umwigisha azaba umwe oya ariko uwimana igushize imbere emera wigi ukomeze nta nicyo bitwaye nugaruka ukazaruta wa wundi kandi n'imana ntibyanga ariko Yesu ntiyagize ifuhe yaravuze ngo muzakora ntibyo ntigeze gukora nawe wenda ariko bizagenda ariko emera wigishwe niho imana ikunyuza amen icyanyuma twavuze ko Yosuwa yageragejwe bigaragara neza ko yomatanye n'Uwiteka ijambo rya nyuma ikintu cyanyuma cyabaye Yosuwa yarwanye intambara baravuga ngo yomatanye n'Uwiteka Imana niko Kalebu yamubwiye ubwo bari bamaze kurwana musaba ngo muhereze umusozi aturibuka amagambo Imana yatuvuzeho nge nawe cyagihe ubwo twomatanaga n'Uwiteka nshuti yanjye Yosuwa kuvuga ngo Imana yanjye njyewe nzayikorera n'urubyaro rwanjye ntabwo byavuye mu cyifuzo ahubwo ni ibintu yagendeyemo abivamo abihagararamo kugeza atanze ubuhamya kuko twabivuze yarafite imyaka hafi igera ku 100 abana be abona ko bahagaze neza mu byo kwizera abuzukurube abona ko bahagaze neza mu byo kwizera abuzukuruza avuga ati bahagaze mu byo kwizera nibura umuryango wanjye wo ndawizeye njyewe n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka ntabwo bimanuka nk'igiti barabyubaka ubuzima bw'umwuka burubakwa amen umugabo umwe ngo yajyanye n'umwana we mu nzira nkuko imvura yaguye ngo maze bagiye mu nzira bagira ahantu hanyerera bageze ahantu hanyerera noneho ngo satangira kugenda anyerera kandi umwana muri inyuma arangije ambwira umva sha aturebe neza rero hano haranyerera aturebe neza umwana aramubwira tugize ngo iki papa aturebe neza haranyerera ndabona hatameze neza haturareba neza ari wowe kuko nge wundi nkandagize ikirengaho kivanye byumvuze murabyumvise nta mpamvu yo kubwira imana ngo urasenge mwana wanjye senga ahubwo nawe abikore mwana wanjye urasoma bibiliya dore iyi si imeze nabi uragatunga ijambo ry'imana bikore nawe abibone ntabwo burya ntabwo umwana ari ngombwa ngo agende neza hanyerera ahubwo agishingaho gishinguye ikirenga gishingaho gishinguye imana yacu ishimwe natwe tubanze tugira imana nibura hari umugabo umwe n'umunyamerika Gibson yarapfuye yakoreye imana ubuzima bwe bwose apfa nta mafaranga afite apfa urugo rwa rurukene yabaye muri mission aragorwa agira igihe cyo kurwara arapfa apfa nta mafaranga
noneho umwana we w'imfura akurana umubabaro arakariye se n'Imana ya se havuga ati data yarimbwa yakore yagiye muri bya bintu by'Imana gusa ngo amurakariye n'umutima wose ngo nta n'ikintu na kimwe adusigiye rimwe rero ajya gusaba akazi yari yarize ajya gusaba akazi agenda afite wa mujinya arakaye murabizi bo bakunda kwita amazina abana babo ageze ya depoje dossier CEO amubonye namubwira ati dossier yawe ati harya witwa nde ati nitwa Masengo ati urakomeje se ati Masengo wabaga hehe aramubwira ati niwe so ati urabizi neza niso ati atukundeba kuba meze nya nabigizwe naso none urumana wati nzakwitura ibyo so yakoze yangize umugabo mu ijambo anderesha ijambo niba ubona ntunze mbikesha so aramubwira ngo mbwira umwanya ushaka pano uje gusaba muri uyu muri ibi ntunze ufitemo umugabane kubera so ibi rero mvuze sise wabyanditse niwe wabyandikaga avuga ati urye Imana ya data Imana yababyeyi mu gihe yararakaye yibutse ku Imana yamurenge cuti yanyu Hallelujah. Cuti yanjye dushobora gupfa ntacyo dutunze wi birashoboka wi ntacyo dusize pe abatero bakavuga turi yanu yagiyanye n'ikiza yari afite bibiliya gusa ariko dufite imana yo kwizerwa nabaho ubuhamya bwinshi bw'abakoreye imana igasigara ibaburanira igasigara ibavugira iyo ubwanyu ikabavugira ikabarwanirira twe tudahari kandi nuko iteye niyo mpamvu ari imana y'amasezerano imana y'iki Yesu ashimwe cyane uyu munsi rero munyemerere dusoreze kuri Yesu Kristo umwana w'Imana mu byo twavuga byose tutamuvuze kuri njye ubutumwa buba butuzuye kandi nibyo Yosuwa twamurebyemo Yesu Dawidi tumurebamo Yesu cuti yanjye aya magambo ya Dawidi kwaganiriye yafashije umutima wanjye ntimushobora kwibaza umuntu w'umugabo umwami wari ufite igihugu ntacyo akennye yishyira mu mubabaro akavuga ngo man nkiza umubabaro ndaremerewe zaburi 132 uhereye ku murongo wa mbere nuko ivuga man nkiza umubabaro wanjye ni mwinshi asobanura umubabaro we ngo kuko urabizi neza yuko naguhigiye umuhigo ngo yuko amaso yanjye ntazayemerera gusinzira sinzurira uburiri bwanjye ntarabonera intwari ya Yakobo ubuturo imana yanjye ntarayibonera hiba haleluya cuti yanjye umunsi wagize icyo cyifuzo umunsi wavuze ngo man mu gihe ntarakubonera ubuturo mu mutima ngo uganze amaranga mutima yanjye uganze ibyo ntekereza uganze ibyo mpitamo umutima wanjye njyewe ubwanjye wese mana nkubera ubuturo ibyo bari byo bikuraza ijoro ibyo bari byo bigutera umubabaro wumve niyo uri udahaze kubera ko wowe wese imana itaraguhinduka mu buturo ngo wumve neza ko ibyo ukora ibyo wibwira ibyo ugambirira inzozi zawe byose ari imana ngo umere nk'uko Dawidi yavuze uvuga ati niyo ziryamye sinsinzira imodoka yanjye ninyuze yo hallelujah rimwe inshuti yanjye yarampamagaye tuziranye nyine twese tukiri bato abonye ngiye kubwiriza ubutumwa muri Amerika arampamagara ati Pastor Senga ati nakubonye ugiye kubwiriza nti yego ati Imana ishimwe ati Imana niyo kwizerwa ati wageze ku nzozi wageze mbega you are so successful wa mbega uri successful wagezeyo abona sinishimye ntireke yagezeyo arambwira ati ati nose niko kumbwira tuzi ko mutanyurwa we ugusigaje iki se uri mu Burayi ugiye kubwiriza ubutumwa muri Amerika muri Afurika uhorayo urose ugusigaje iki ntimunyurwa nkawe yakambwiye atyo ndamubwira nti inzozi zanjye ntabwo zigeze zibiryo oya kuko muri Amerika haba abantu
Inzozi zanjye sizo ati zimeze zite zirukundi inzozi zanjye murabizi nibura 1 million at least imbere y'umwami ma nibura gutwara ubugingo miliyoni kuri Yesu nibura kongera kona shekayina y'Imana igaruka gati muri twebwe atari uko twateranye gusa oya ahubwo icyubahiro cy'Imana kigaruka gukira indwara tubibona abadayimoni bongera guhunga atari bya bindi tuvuga nk'amateka niba basuko kuruzi Imana yari bakoresheje natwe bizaba natwe bizakunda natwe biza Imana iracyari ya yindi Imana iracyari ya yindi suko twagenda mahanga nta gishya kirimo ntacyo kerekana ibyo tugiye tujyanye birenze biri bukora ibirenze cyutse zanjye bavandimwe icyama tukamera nka Dawide hari abantu reba ukagira ngo inzozi zabo wamureba ukagira ngo aho yaganaga ni mukurongorwa yarongorwa ukagira ngo nibyo yashakaga nabwo twakijwe ngo turongorwe wabona imodoka ukagira ngo ahari aho niho yaganaga ntabwo ariho twaganaga no ahubwo ibyo ni ibikoresho by'urugendo gusa yabona inzu ukagira ngo naho yaganaga no yagera muri Amerika ukagira ngo niho yaganaga hoya twebwe turagana Siyoni ariko muri iyo nzira dukeneye guhindurira benshi ku bukiranutsi dukeneye gusiga duhombeje Gehinomu dukeneye gusiga twimpactinze ubuzima bw'abantu dukeneye kubona abantu baruhuka inimba n'imibabaro dukeneye kubona abantu bakira depression dukeneye kubona ingo zongera gusanwa dukeneye kubona igihugu cyacu kigarukira Imana ijo bikwiye kutubuza amahoro cyama tukamera nka Dawidi wavuze ngo njyewe amaso yanjye sinzayemerera gusinzira yewewe umutima wanjye ntuza sinzajya kuburira ngo ndyame mbona amahoro oya Imana dutabare. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Nagira usomera mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana ibice bitandatu umurongo wa 29. Ariko araza kuhaguma kugira ngo tuze gusoma imirongo irenze iyo ngiyo. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana ibice bitandatu umurongo wa 29. Niho soreza. Kandi mutinze ndisomera ntugire ngo simpafite 28:29 haranditse ngo baramubaza bati tugire dute ngo dukore imirimo y'Imana arabasubiza ati umurimo w'Imana nguyu nuko mwizera oyatumwe Yesu ashimwe nukuri sigaje gusa kuganira namwe kuri uyu murongo hanyuma ngasoze na Bibiliya iraryoshye dutangira gusoma Bibiliya na mugenzi wanjye twiganaga hari 98 ntabwo twari dufite umuntu bitwigisha bishop oya ntabwo iyo tuza kugira amahirwe tukabona umuntu tubwira ngo basoma Bibiliya gutya bakora etude biblique gutya twari kubikora abatubanjirije twiberaga mu buhanuzi bagahora bahanura bahanura urabona ubuhanuzi bw'icyo gihe ntimwahabaye bahanuraga kuwa mbere kw'Imana kwishimiye kuwa kane Imana ikarakara kwibuka ujugunye mu idirishya ukibaze se ko twari mu masengesho kuwa mbere kuwa kane irakajwe n'iki none ugahora muri indecision ugahora no mutima kuwa gatandatu ikaba yashize umujinya ikongera ikabasekera kavuga ati Imana ihimbazwe tugiye mu materaniro imeze neza kuwa mbere kagaruka yafushye tugahora muri ibyo umwaka urarangira abo ngabo baturereshije ibyo basoza umwaka baragenda twari mu ishuri abari twabasigira umurimo kandi muri twe ntawahanuraga mu yandi magambo twarwa ati turagowe tuzakora dute umurimo dusomera Bibiliya kuyihungiramo kubona icyo tuzakora nguko uko twasomye Bibiliya ariko kubwo kutamenya kuyisoma Imana iradufasha tuyisoma tuyifata mu mutwe twaravuze ngo tugiye guhera ku murongo wa mbere dusome Bibiliya tukayisoma twarangiza twumunsi tugiye gusoma ubutumwa bwiza bwa Yohana igice cya mbere tugasoma ubutumwa bwiza bwa Yohana murongo wa mbere avuga ngo mbere na mbere hariho jambo jambo yahoranye n'Imana kandi jambo yari Imana uwo ngo horanye n'Imana mu bintu byose nta na kimwe kitaremwe nawe umwe arimo arasubiramo ibyanditswe undi akagira gute akamurebera ati uribeshya aho uribeshye haravuga ngo
kumurongo wa kane akavuga ngo muri yo harimo umucyo kandi uwo mucyo wari ubugingo bw'abantu. Murongo wa gatandatu hari umugabo witwaga Yohana yatumwe n'Imana za mwisi, ariko ntabwo ari wari ubugingo, ahubwo yaraje guhamya uwo mucyo. Cyakora aje mube abe ntibamwemera. Tusimbutse umurongo wa cyenda, usimbutse umurongo wa cyenda tugasubira hasi. Atakuba barakagira kwa 11 ati cyakora murongo wa 10 ataje mube abe ntibamwemera, aje mubye ntibamwakira. Cyakora abamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Bikatugora ati basireka tujye dufata nibura buri gice message ikigize. Igice cya mbere kikavuga mbere na mbere ko ariho jambo, kigasoza kivuga ko ari umuntu watumwe n'Imana twa Yohana yabatije Yesu 29 ahamya ko ari ntama w'intama w'Imana. Birangirira kwa Filipo gice cya mbere, kwa Filipo avuze ngo utangajwe nuko nkubwiye ko ngiye koko nakubonye uri munsi ya cya giti cy'umutini. Abwira Natanaeli na Filipo ati witegwe kuzabona ibirenze ibice bibiri. Yesu ahindura amazi divayi ibice bitatu, abonana nande na Nikodemu amubwira iby'iki ibyo kuvuka ubwa kabiri ibice bine. Yesu abonana n'umusamariya kwiri ibice bitanu. Yesu akiza umuntu ku kidendezi ibice bitandatu. Yesu atubura imigati ibice birindwi, avuga iby'amazi y'ubugingo ibice umunani, akiza umugore wasambanye ibice icyenda, yahumuye impumyi ibice cumi, avuga ko ari we nzira ari we rembo kandi akabugingo cumi na rimwe, yazuye Lazaro cumi na kabiri. Yesu atanga igaburo ryera kandi akiza bamusigira mu nzu yo kwande yo kwa Simoni cumi na gatatu, avuga iby'itegeko rishya cumi na kane. Yesu avuga ko agiye kohereza umwuka wera cumi na gatanu, iby'igiti cy'ubugingo cumi na gatandatu, avuga yuko kandi bazabagambanira agiye kohereza umwuka cumi na karindwi, arabasengera cumi n'umunani baramufata, cumi n'icyenda arapfa, makumyabiri arazuka, makumyabiri na rimwe abatuma mu isi. Birarangiye, twarangiza tugahita twandikaho umunsi ngo fini. Urumva ukuntu twasomaga Bibiliya, ntawe utubwira niba ari byo, ntawe utubwira niba atari byo. Umucuti wanjye naje gusoma Bibiliya ndaseka, njyewe sinigeze mbyandika ni ukuri, ariko nasanzeho aho twarangije hose yandikaga hasi ngo fini, nko kuvuga ngo turaharangije. Tugatangira muri Luka, ugatangira ibyakozwe n'umwe. Ni ukuri Bibiliya uretse ko gusaza biza na Luka nayibabwira mu minota mike, yewe na Yohana ndamurangije, Mateo na namubabwira rwose uhereye mu gihe. Bibiliya twarayisomye iragenda yipangamo ku buryo umbwira ijambo ugahita uvuga nti irihe irihe. Atari ko Yesu avuga iby'imigani, imigani nzaho yerekeye nibura mu butumwa bwiza bwa Mateo 13, ukagenda ukongera ugasimbuka ugahera kuri 21. Biroroshye, nawe byakorohera. Kunda Bibiliya, soma Bibiliya, nawe wayifata. Biro nta majirimo aho naganaga rero bibiri icyo gihe, murumva kuva 9:8 kugeza n'uyu munsi, nibura rimwe mu mwaka soma muri Bibiliya inshuro imwe nibura. Icyantangaje ni uburyo nyisomye mbonamo ibintu ntigeze menya kubibamo, nkajya mvuga ariko ubu wa jambo warurimo nuko wasobanuraga se nkongera ngasobanukirwa. Impamvu navuze Bibiliya si igitabo cy'amateka, Bibiliya ni igitabo cyo guhishurirwa, Bibiliya ni igitabo cy'ubuzima. Imana igora icyambika ubuzima bundi bushya uko gisomye. Impamvu mbabwiye ibyo ni ukugira ngo mbabwire ukuntu nasobanukiwe, nongeye kuryoherwa n'iri jambo Yesu yabwiye aba bantu. Ntimwibagirwe, ntabwo twataye intego. Intego iravuga ngo niba dukeneye ko tuzakorera Uwiteka n'umuryango wacu wose, ni uko tugomba kumenya ngo Uwiteka ni nde. Ntushobora gukorera uwo utazi, ntiwapfira uwo utazi, ntiwakwiyegurira uwo utazi. Kumumenya mvuga birenze gusa kumumenya, ahubwo ni ukumumenya ukamubonamo inyungu. Ubyo mvuze urabyumva? Ni ukumumenya ukamumenyamo inyungu. Burya inyungu ziratwanima, inyungu zituma zimera nka moteri muri twebwe. Inyungu na Pawulo yarabivuze ngo iby'isi byambereye igihombo, uwo nguwo yambereye inyungu, Kristo Yesu ni inyungu. Iyo wamumenya ukamumenya ubuto nawe ubwe niko yivuze, rega ngo ubwami bw'Imana mbigisha ngo ndabereke uko bumeze, ngo bumeze nk'umuntu ngo wari munyura mu nzira ngo yitambukira gusa ngo ageze ku murima umwe ngo abone ubutunzi buri muri uwo murima. Aba ari we wenyine ubimenye yuko muri uwo murima harimo ubutunzi. Njyewe nababwiye ko yosoma Bibiliya ndayikina, ntabwo byanditsemo, ariko iyo nganira nayo ndayireba nkayibona. Nimutekereze umugabo wari mu nzira
ntamafaranga afite ntitwari tuzi niba yari yahembwe ntituzi niba asanzwe acuruza imirima nta na kimwe bibiri tubwira kandi uwo murima yanyuzeho ntazi nyirawo ntazi niba yemera kugurisha ni umurima gusa w'abandi ngo ariko amenye kuri mu butunzi ataha mu rugo nishyira mu mwanya we njyewe nishyira mu mwanya we yenda yari afite umugore ni pasiteri Kado ageze mu rugo abwiye Maya terero Maya ndagira nkumenyesha ikintu kimwe yanzu turayigurishije mugabe mwiza ubaye iki turayigurishije kubera iyihe mpamvu ndashaka kugura umurima umurima se uwuhe murima ati umurima uri ku nzira ndagira mbibutse ko umurima uba ku nzira ntiwera burya abagenzi bose barawangiza nicyo kintu kitagira valeur barawusarura nawe ibaze uretse abagore uretse gusa kuvuga ati umugabo wanjye imyuka y'iwabo irabyutse ni kuriya basara nta kindi iyi nzu turangije kuyubaka nta nkuru hanyuma ngo ugiye kugurisha undi ati ndayigurisha da ahamagara grand frère bati wanyongera yandi mafaranga ko numva nyakeneye byihuta ikigoye si icyo ni ugukomve kugurisha atabishaka uranyumva neza kukomve k'umuntu kugurisha adashaka ngo aguca amafaranga yose ashaka ariko undi we ari kwibanga rivuga ngo buriya butunzi ni imbugwaho buriya butunzi ni imbugwaho nzishyura banki nzikenura nzubaka ama etaje nzaba ndangije yesu aravuga ngo n'ubwami bw'imana bumeze butyo ntabwo ari ibintu wabwira umuntu bisaba kubihishurirwa kumenya ko muri we harimo ubutunzi Pawulo arabisobanura yandikira Abakolosayi ibice bibiri umurongo wa gatatu aravuga ngo muri we ni mu butunzi bwose bw'ubwenge no kumenya bwahishwe ntabwo biri ku mugaragaro byarahishwe bisaba akanya ko kubihishurirwa Imana yacu ishimwe iri jambo rero ryarantangaje muze mwihangane hano imbere nuko mudahari namwe iwe hegereye sauna ariko ubwo nyine icyo bivuga birumvikana abatajya baza hano nibo namwe mujye mubahereza baze hano bumve kugira ngo dutange ifaranga tuhagire heza kurutaho Imana ibaho umugisha ntabwo Imana mu ijuru ishyuhiwe ni njyewe nawe tubyumvikane neza hari igihe tunishuka ngo tugiye gukorera Imana Imana kwikorera neza ni uko njyewe n'abandi bahagara tubwiriza nta kibazo kuko niba utambonamo Imana waje hano gukora iki niba utabonamo Bishop waje gukora iki niba utabonamo bariya baririmbyi Imana mu ijuru nta sinzi niba habana climatize imerewe neza nitwebwe bikwiye kugirira neza tubikorera Imana kare gaciyemo ni ubushyuhe tu yo iri jambo ryashimishije Yesu Kristo munyemerere nyibahe soze Yesu rimwe mbibutse bibiliya kugira ngo ikumerere neza ni byiza kuyimenyera mu mizi ni byiza kuyimenyera muri context ntufate ikintu gusa hejuru ubanze wibaze ngo se iyi nkuru yavaga hehe mbibutse ko iki gihe bari mu minsi mikuru y'Abayuda iminsi mikuru y'Abayuda ubundi yari irindwi ariko bakagira iminsi mikuru itatu bari barategetswe n'Imana yuko bagomba kujya bazamuka i Yerusalemu nibura gatatu mu mwaka iyi minsi mikuru y'Abayuda ntabwo bayizihirizaga mu cyaro oya abantu bafaga mu cyaro bakaza mu mujyi bagahurira Yerusalemu bakizihiza iminsi mikuru itatu uwa mbere wari umunsi mukuru wa Pasika uwa kabiri ufatanye n'umunsi mukuru w'imitsima idasembuye uwa kabiri wari umunsi mukuru wa Pentecote bamaraga iminsi irindwi bishima barya banezerewe umunsi mukuru wa gatatu wari umunsi mukuru w'ingando iyi bayizirizaga muri Yerusalemu umwe muri iyi minsi mikuru rero Abayuda bari bahuriye i Yerusalemu iyo bahuriraga i Yerusalemu kubera ko wabaga ari umurwa muto kandi abagabo bose ndetse n'abagore bagombaga kuba bari muri Yerusalemu icya mbere bizaniraga ibyo kurya abatabishoboye bakavuga ngo tuzarira mu marestorant tuzarira muri za restaurant hanyuma tujye mu tugonyi cyangwa se twizihize pasika ariko tuzayizihiriza muri Yerusalemu ryari itegeko ry'Imana kuza muri Yerusalemu rero bazanywe n'iyo minsi mikuru ni iki gihe bahahuriye n'inkuru ya Yesu
bageze baravuga ati nyamara muno minsi hari umuvuga butumwa w'umuriro uri kuvuga ubutumwa ukora ibitangaza yitwa Yesu tujye kumureba abagabo barahurura niyo mpamvu bari bihumbi byinshi normalement ntago bari basanzwe muri Yerusalemu ahubwo bari bajeyo baje kwizihiza iminsi mikuru ya Pasika iminsi mikuru y'Uwiteka hanyuma bajya kureba Yesu kugira ngo babwirize neza yisanzuye nta stade amahoro yari hari ajya mu aho yitaruye abantu ajya abantu bataba kugira ngo iyo misozi yambaye ubusa abantu babonaho bicara kandi babonaho bisanzurira bumva ubutumwa bwiza baravuga ngo hari abagabo nibura ibihumbi bitanu ndagira mbamenyeshe unabaze hano ukabara abagore badukubye nibura inshuro eshanu nawe cyakora hano hari abagabo benshi uzarebe ahantu hose haba cyane cyane matorero ahantu haba hari umugabo umwe nibura haba hari abagore batanu commentaire biblique haravuga ngo bamwe bakavuga ngo hari bihumbi hagati ya 20 na 25 nabo bari bahari bumva Yesu bamutegereje hanyuma ngo babwire inkuru z'ubwami bw'Imana arababwiriza saa 9 zigeze saa 10 zigeze muri Matayo muri Luka izi nkuru zose inkuru iri ahantu hose Petero n'abandi batangira ku aba protocol reka mvuge mu mvugo yo protocol bararemererwa bajya inama bakajya bavugira nati iki kibwiriza cyabaye kirekire kuva twava noneho unabona ko amasaha yagiye Mana yo mwijuruwe noneho Petero utararya gumunwa agera aramwegira ati mwigisha sezerera abantu bagenda please impamvu ni iyihe nebyiri iya mbere mbakunze barananiwe ni saa 10 umunsi ukikibu kabaje gushaka ibyo kurya ntubona ko tutari ahantu hari abantu nta restora hafaha niyo twaba dufite amafaranga icyakabiri rega natwe ntitwariye natwe ntidukora ku munwa ibyo twizaniye Yesu aravuga ati reka da ntabwo tubasezerera bari mwebwe mu bagaburira Petero atigize ngo iki atari mwebwe mu bagaburira ati tu bagaburira ati ahita hamagara ndere ya grand frère we waraho hafate ndere yawe ngwino na Philip ati mu mutubwirire hari ibihe dufite iki hatu dufite imitsimi yonyine ihi namafangahe urebye natwe nituri buhage ni gaburo ryera uyu munsi urari hezagira urebe uko bigenza natwe nta kintu imigati n'udufite ngutu nibaza ko nkwari ushonje ratangiye kudokora hatahubwo mbuye mumpayeho niko nibaza Yesu aho niho nagira ngo ngere Andere yangu yagiraga amagambo make cyane cyane ngo ariko akamenya kwitegereza muri uko kugendagenda n'inzara ngo agize amahirwe abone umusore wize ni impamba murabyibuka ko ibyo kurya byari ngumwe murabyibuka muribuka ko muri restora byari bihenze murabyibuka ko nta nibyari bihari hari umusore umwe wenyine wari wizaniye imifite itanu yari kurya iminsi yose arya umwe iminsi ikarangira arangije Yesu endera ati nukuri hari umwe wenyine twabonye ufite imitsi ingahe itanu ati muyinzanire uyu musore nzamubwiriza ubundi uyu musore arakabyara yo ndibona reka mfate gatore niwe mnaboneye ni mwene wacu yo gato ibwiza ukuri turi kibungo kuri ya mitsi mitano paste senga ngo yuzuye umwuka ati yizane ngire gute hanyuma si misi isigaye nzarya iki ko dusigaje indi tani Yerusalemu mwagiye mubwira ba pasteur bakagira ubwenge baje kubwiriza se ntabyo kurya bizaniye bazi ko ari njye ubatunga nindi wari gutekereza nkanje njyewe niko nari gutekereza mwebwe muvi wanyu ntabyo kurya bukaza muje kurya ibyo kurya twizani ngo ariko wa musore yubaha Yesu arabimushyira ngo arabimuhereza Yesu amaze kubyakira inkuru twigize ngufi arabisengera ngo arabibaha barabirya niha ngo hasigara yari itanu hasigara ibitunga 12 njya nibaza uyu musore yarari he iyo nza kuba njyewe nari kuvuga ngo nta na kimwe mukuraho murabyibuka ko ari rwanje uyu musore ntabwo biri tuvuga nari kuvuga nahubwo uyu mutipe ngusigira ikindi gitunga se mbe ngiye gucuruza 11 ikindi ngigusigire nzagarukeje ariko uyu musore niba mutubwira nzamuvuga ubutaha hanyuma rero ngo bamaze kubisiga buracya burira hanyuma pasenga reka nivugire bashumba bagenzi banjye Kamanzi Chance Ben barata
bageze mu rugo bahura na confiance confiance ejo waruri hehe hateje ateje naragiye muri shuguru warahombye kabisa warahombye kubera iki twarari imitsimeje gwa mutipe ngo ni Yesu bajya bavuga harakabiza yaratubuye imitsima turarya turiyongeza nta noneho twabonye ahantu turya twisanzuye umwe wese aryifashoboye turya imigati twarariye turarya ariko igikomeye si icyo hasigaye ibitunga 12 10 kandi turya tugahaga yari imigati 5 imagine rero 12 confiance ati niko byagenze ati tunyaruke rero tunyaruke confiance nawe yiyongera baravuga muri commentaire ngo bajya gushaka Yesu bari bikubye nibura inshure 5 abaryi umwe bangahe mbere nibari 5000 ubwo none habara bagabo 25,000 bazanywe n'ubutumwa bwitwa imigati uranyumvise neza the gospel yitwa umugati ngo bashaka Yesu bamwe baravuga ngo ariko yagiye hehe bamwe ati yagiye dekapori abandi ati twaramubuze abandi ati twe twakoze rusansuma hari ubwato bumwe kandi abigishwa nibo babugiyemo Yesu we ntiyajyanye nabo urumva ko hari habaye research ngo bamuze abandi banyuze mu bwato ngo barazenguruka ngo bamusanga aho yarari bamurebye ati bura nta soni zibaho nkize umuntu wari ibyo kurya bitari ibyo murabizi nizo soni zibaho baravuga ngo isoni za mbere ku isi ngo nizo umupapa wari ibyo kurya bararije abana murabizi nizo soni za mbere zibaho ku isi uzikumva umwana byukarira ngo kurira mu muhereza bya byo kurya ati papa we yabiriye birakatsindwa n'Imana be mu muhereza bya bijumba twamurarije ati papa yabiriye birato nizo soni za mbere kumva nyine bari mate niko papa ro wabiriye se birakatsindwa hanyuma rero reba abantu babagabo batatanze rasiyo ni mubyibaze namwe batatanze rasiyo batari mu idini ntago banditse rekada bazanywe n'ibiryo kuko babakotse bababwiye bageze kwa Yesu ati baba we twagushatse turakubura waruri hehe kutakomeje uzi uzaho tukuvanye waru wagiye ute Yesu arayora tarararararararara ndabazi ni ya migati bagaruye murakapa ati nukuri kose twagushatse avuze imigati ubwo confiance aravuga ati ko tarahara ati cyo nangira abantu babagabo baratangira ducurire rero mwari ibimeze bityo noneho ngo bari baharejo bagira agatekerezo baravuga ati mwigisha mwiza tubwire basi dukore imirimo ki kugira ngo iyo mirimo bamubwiraga niko kuvuga ngo tudakomeza kurira ubuntu tubwire basi twishyure tubwire ariko ya bya bitonga 12 ntutujyane twabyiboneye tubwire rero arababwira ati murashaka gukora imirimo y'Imana umurimo w'Imana numwe ni mwizere gusuwo yatumye ni mwizere tutiya ubwo se hari umuntu wanditse aravuga ngo numvise ishuro zirenze imwe ngewe abantu bavuga ngo abantu bavuga ngo bakorera Imana ngo gukorera Imana ntabibaho ngo Yesu yaravuze ngo gukora umurimo w'Imana n'ukwizera yatumye nibyo buriya kuririmba ntabwo ari gukorera Imana hanyuma se ubu ukundi kubwiriza si ugukorera Imana ubwe se ntiyavuze ngo ndakora umurimo w'uwantumye hakiri ku manywa Yesu ubwe none se icyo Yesu yavugaga ni iki voilà twibaze ikibazo rero niba ubwera avugaga ngo ndakora umurimo w'uwantu mwe hakiri kumanywa agatinyuka akavuga ngo dore ibisarurwa ni byinshi mwinginge nyiri ibisarurwa yohereza abasaruzi mu murimo we niba yaravuze ngo umuntu nankorera data azamuha icyubahiro niba gukora umurimo w'Imana bifite agaciro icyo Yesu yigishaga ni iki ikibazo gifite ishingiro gifite ishingiro dushobora kwibaza nk'uko nanjye nibajije Yesu yigisha giki niki yabwiraga abafarisayo niki yabwiraga bamushakishwaga n'imigati amubwira ngo umurimo w'Imana nuko mwizera uwo yatumye amen aha igisubizo rero kiri kuri 26 musomere 20 na kangahe
na gatandatu uwo murongo nyine ufite bibiliya byinshi kandi mwanga ndongera nisomere mutageze yo ndisomera 20 na kangahe na gatandatu haravuga ngo Yesu arabasubiza ati nukuri nukuri ndababwira yuko ibimenyetso mwabonye atari byo bituma mushaka ahubwo ni ya mitsima mwariye mu gahaga mu kinyarwanda ntabwo ndi bubone icyo nashakaga kuvuga mu nyemerere nsome mu gifaransa mwumva uburyo harimo amagambo arenze ubusobanura yangaye unyumve mu gifaransa mu cyo bita français courant igifaransa cyubu haranditse ngo Jésus leur répondit oui je vous le déclare c'est la vérité vous me cherchez parce que vous avez mangé du pain à votre faim et non parce que vous avez saisi le sens de mes signes miraculeux mu kinyarwanda aravuga ngo ndabizi neza ntabwo igituma mushaka ari uko mwasobanukiwe n'iki bitangaza nakoze bishaka gusobanura muranyumvise umva rero aha funga mukaba vizuri hanyuma dusoze bibiliya aha ni utumvise hakuri nge ikibwiriza ntacyo waba wumvise bindi byaba ari inkuru aba bagabo bari imigati ariko imigati bayirya mu buryo butangaje namwe ni nibaza imigati 5 n'amafi 2 agahaza abantu 25,000 mbere yuko Beni niwe natanze urugero ajye kubwira confiance ngo ngwino turye imigati ubwo ntabwo ari bwo bwari butumwa ubutumwa ahubwo bwari kuvuga ngo confiance we uzi ko ari umugabo ufite ubushobozi bwo gufata imigati 5 akayihazamo abantu 25,000 murumva itandukaniro ntabwo igitangaza ari cyo wariye n'imbaraga zakoresheje icyo gitangaza Yesu rero arababwira ngo niko kubabwira ngo ubundi byari byoroshye kandi niko mbigenze n'uyu munsi gusa nkoresheje imbaraga zanjye ngo mbagaburire mu buryo bw'ibitangaza normalement mu buryo busanzwe umuntu atungwa n'ibyo yakoreye turabyemeranya kandi iryo hame ni ry'ubumana niyo yavuze ngo nzaha umugisha imirimo y'amaboko yanyu niyo yavuze ngo ni muhinga nzabavubira imvura mugire gute mweze ntabwo bavuga ngo kuko Yesu yahagije mu 5 nange nzajya ntegereza Yesu ampase oya ihame ni ukubiba no gusarura turajyana rero kuba Yesu yararenze iyobora niko babyita igitangaza ubundi baravuga ngo ni ukukora ibirenze ibyo science ndetse na univers yashizeho nk'amategeko Yesu yarenze amategeko karemano y'ibintu akora igitangaza icyo gitangaza rero yagikoreye iki nicyo ababwiraga ati ikimbabaje mwebwe mwariye imigati ikimbabaje n'ubu muje kurya imigati ariko na uratekereza ngo mbega izimbaraga uyu mugabo akoresha zigamije iki azikura n'imbaraga nyabaki muranyumvise aravuga ngo iyo muza kubisobanukirwa rero bizari kubaviramo umurimo rutindi yose witwa kwizera ko ari ngewe Mesiya hanyuma mwakwizera ko ari nge Mesiya mugahabwa ubugingo mu izina ryanjye oh muranyumvise nshuti amen amen bavandimwe nta bintu bijya bimbabaza nkaza comedy njya mbona niko ngewe nzita ntabwo ziri mu Rwanda gusa ni byarateye ahantu hose yarateye mu myaka yashize ntago muri bundakarira mu myaka nka 10 ishize na 15 mu Rwanda hari harateye ikintu kitwa buri muntu wese wagurutse agomba kwitwa apotre murabizi agomba kugira ngo umve kuri umukozi w'Imana ugomba kwitwa apotre nyuma yaho rero haje ibibisimbura aba prophète bakuri bitangaza bahishura nimero za telefone murabazi
aba profete bakubwira ko ari umuntu akoherereje momo miraculeusement kuri ngiye mbyita comedy n'image kuri ngiye birana image ubundi normalement kumbwira numero yange ya telefone bigamije iki turi kujyana n'inshuti zanjye no reka turabyite ko voilà uzi bitazwe ariko na Yesu nicyo yavugaga ntabwo naje kubahaza imigati nubundi mwari musanzwe mwitunze ntabwo narinje ko iyo ntabagaburira sugira ngo mwari gupfa nubundi mwari kubaho nta wari gupfa iyo Yesu adatubura imigati turajyana cuti yanyu nagira mbibutse ko igitangaza ibitangaza ubundi ni bibiri gusa ndababwira impamvu ibitangaza mwisi bibiri tubwira bisumba ibi ni bibiri gusa icyambere kitwa kuvuka ubwa kabiri nicyo gitangaza kiruta ibi kubera nta muntu numwe wabayeho wigeze uvuka ubwa kabiri uretse gusa Yesu abonetse icya kabiri igitangaza gihebuje ibindi cyabayeho ni Yesu wazutse mu mva ubutazongera gupfa kubera ko Lazaro si igitangaza yarongeye arapfa nasomye igitabo kimwanditseho ngo après 30 ans yarongeye arapfa Lazaro yapfuye afite imyaka 60 turi kujyana Pawulo yakoresheje ibitangaza igicucuke ariko n'uyu wabikoze nawe yarapfuye muri buka Elisa amagufa ye kumuntu yakandagiye agaci akazuka uriya wazutse na Elisa bose barapfuye hari umwe wenyine gusa wazutse mumva nico gitangaza kisumba ibindi ibindi byose rero bishop gukiza indwara kuzura abapfuye gutanga amafaranga ibyo byose bigamije ikintu kimwe kugira ngo abantu bamenye ko Yesu Kristo ari umwana w'ima kandi umwizera aherwa ubugingo muri we njyewe ikibwiriza kirarangiye mwanyumvise ibitangaza abantu babona bagataha bakimeze kwa kundi ni komedi turi muri komedi rimwe ngo umugabo witwa ni Filipo kandi uyu Filipo ntabwo yari umwigishwa wa Yesu sinzi niba mubizi uyu Filipo yari umudiakoni muri babandi badiakoni batoye ngo ubutumwa buramutwika aragenda ajyanwa n'akarengane ka Stefano ngo ahungiraho bitaga muri Samaria ngo agezeyo umuriro uranga avuga ubutumwa bwiza avuga ubutumwa ngo abantu barakizwa ngo n'uwitwaga Simone murabyibuka w'umukonikoni nawe aravuga ati uyu mutipe akora ibitangaza kabisa nawe ngo araza yegera abandi ati nanjye ndumva ashaka kuba umukristo ariko ntiyari we mu byukuri ngo ahubwo yari yatangaye gusa Petero ngubwo yazaga mutumyeho ngo ngwino urebe nyabuna niwe Imana yasigiye umurimo ngwino urebe ko ibyo nkora ari byo Petero we na yari yanditse Philip muzaze murebe ko umurimo natangije ariwe ni mwebwe Imana yahaye umurimo Petero aramanuka mu cyo bitaga voyage apostolique agenda kureba umurimo agezeyo ngo ba bantu kugira ngo Imana ihamye ko ariwe yahaye umurimo ngo arabasengera buzura iki umwuka we mugihe abandi buzuraga umwuka wera Philip Simoni we yari mu mibare avuga ati yewaba we uyu muti pararenze we none harambika abantu ibiganza bakavuga indimi batigeze bavuga abantu bagatitira aramwegira ati warese tugakora kopu dukore kopu nguhangahe harayo nabitse burya ntaragaza muri ibintu byanyu nguhangahe ndaramureba turagapfana impiya zawe kuko utekereza ku buzima bw'ubumana bugurwa amafaranga ndakubona uri imibigo yino mu bisambi ndakwingingira ngo ahari Imana igukize urwo rupfu rwa ndaramubwira ati wo kabyarawe unsengera ibyo byose uvuze he kugira na kimwe kimbaho cuti yanyu ibitangaza si ukugira ngo batangare ibitangaza si ukugira ngo muvuge senga ibitangaza si ukugira ngo musasire tapi ibitangaza si ukugira ngo nitwe apostle bishop igitangaza kigendera mu modoka motokeje imbere inyuma aba protokole baba bouncer mutankoraho si icyo bigamije igitangaza kigamije gutuma abari bonye bikubita hasi bakamenya ko Yesu Kristo ari we mwana w'ima ko ari ukora ibyo abantu batakora ko ari we kuzuka n'ubugingo kumwizera wese afite ubugingo buhoraho akagira ibyiringiro byo kuzamubona that is a miracle
ibyo bitabaye ndasubiramo comedy maji kera turi muri primaire hari byo bitaga maji bracadabra murazizi harabise cyo gitabo madi bracajabra kari buryo cyangwa ibumoso nibyo ni imikino kandi cyo mbakundana mwamwe mukaba bafana rero mukaba bafana mukatwogeza apostle prophète umukozi w'Imana abagore bagatizabo bakirwa inyuma y'umuntu w'Imana mwararindagiye Paul nkuko Mose yabivuze icyampa mwese mugakora ibitangaza icya ntawe mfuhira ntawe mfite ishyari icyampa mwese mukabikora ariko muri buki cyo bigamije nukugira ngo bamenye ko Yesu ari umwana we aravuga ati cyo mbabwiriye ibi suko mbacyurira imigati n'urusugira ngo iyo mbaha niyo yangombwa haleluya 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 umva ho bari barapfiriye rero bo bari bazi ko kugira ngo babone ubugingo bagomba gukora niko bari barigishijwe basi mwigisha dukora iki kugira ngo dukore imirimo y'Imana nibura twe kumva natwe turi inapte Yesu aravuga ati nicyo nazi nicyo nakuriye biri abitangaza n'ukugira ngo mwizere uyu umurimo mukeneye kugira ngo mwemerwe uzabubonetse umurimo mushaka gukora ngo mugire merite imbere yayo n'uyu nguyu nuko mwizere uyu mwumvise umurimo wari wo ntabwo ari uko kubwiriza ari bibi oya ahubwo bicyo ndi gukora ndiho ndakora ngo sohoze cyakindi Yesu yavugaga ngo ni mwizerawe muherwe ubugingo mwizina rye muherwe ubugingo mwizina rye Imana yacisha imwe cyane Petero arangije arakomeza ati umvirize barabaga barabahanga bumva arangije kibwiriza atavuze iby'imigati atariko rero ndagira nkubwire ko Mose we yagaburiye basogokuruza bacu mu butayu mana wowe urakora iki bagaruka ku mugati witujijisha turacyari ku mugati turumva tuvaniyema tugaruke ku nkuru Mose nuzi ko yabahaye mana mu butayu wowe uraduha iki kandi Yesu ati yo bati Mose bariye manu se ntibahwereye ntibapfuye atahubwa umugati mbabwira numanu kuva mu ijuru ugahaba ari mu isi ubugingo abandi ati amena ntiwumva ukajya uduha uwo mugati misi yose yarazi ko agiye kubwira ati peto zana imigati reka da 35 ninge mutsima w'ubugingo urya wese ntabwo azapiteka kandi azabona ubugingo buhora confiance ababwiye nde ben ati sigara n'imigati yawe naringa tangaye imigati ubundi ko ariyo yayo Nazareti havuye imigati ryari baba barakase baragenda abihuta nk'abasinga cyangwa abaki babaravya ta ariko yibona we ngo turye iki turye umubiri wawe iki kigabo nta namategeko kize baba bazanye ibyanditswe direct Yesu ati muravuga umugati ntarabongeraho namaraso tahubwa mbaraso none atiye baba we ati wongeho namaraso yeba inyamba zo twazihanganira noneho namaraso we wigeze usoma mu barewe 17 havuga ngo ntukaryana amaraso n'inyama zazo twebwe twize amategeko ndarabareba aterekada imaraso yanjye nibyo kunywa nyabyo kandi umubiri wanjye nibyo kunywa nyabyo ayi haleluya naje kubabwira itegeko rya data 40 iyo boskaza kuhaba 40 hamwe avuga ngo dore itegeko rya data nire yaravuze ngo kuko iryo tata ashaka ari iki nuko umuntu wese ureba umwana akamwize ahabwa ubugingo buhora nanjye nkazamuzura kuri urya munsi haleluya Petero Andereya Matayo Yohana kuva bakurikira Yesu bagari bwo bwa mbere babihiwe n'ikibwiriza bagari bwo bwa mbere babihiwe n'ikibwiriza baracecece gusa ngo bataza kubaseka ati dini mwagiye mu niryo ibinyoma baranuma bategereza umwanya wabo ati mwigisha nyagasane mwigisha nawe ntugakabye urakabya no ugucanga gusa urakabya wibagiwe amategeko ya Mose ngo harya ngo turye iki umu
ngo tunwe no nurungira ngo turenze hamaraso ariko nawe ntuga ariko man no ya oya pe atoya urakabisa urakabisa we yes arabari bati namwe se muraguye namwe muragiye se petra tese tujya he ku bwato babutwaye tujya he ubusa uragira ngo tukaba tukibonye business ntiyamaze kugenda tujye homba homboka homba homboka tujya he ko nundi ari hahandi Yohana tidata nasumusubira imbere se nkunda musize tugukurikira tujya hese Petero ko arigarura agarura gatimu aravuga ati nufuri kwimana reka nkubwire nugo uje uvuga ibintu bikaducanga shawe nugo uje uvuga ibintu bikatu bikatiyobera kubifafano ariko hari ikintu kimwe tuzi nukuri kwima uri Kristo mwana w'Imana kandi twizeye ko muri wowe harimo abagambo Yesu ati yes narimbazi mwebwe ntimwagenda narimbazi ntimwagenda imana yacishimwe kubwo kumenya ibyo hasi 63 asobanura ibyo ababwiraga aterega ntimukaba bapfu umubiri ntacyo maze sinavugaga umubiri navugaga nge w'umwuka ntimwibuka ko ndi jambo w'ima ntimwibuka ko ari nge mutsima w'ima ati ibimbabwira ni wo mutsima ibimbabwira ni yo maraso ibimbabwira ni byo navugaga urya ibingi bakabyizera ni wo mutsima wanje ni wo mubiri wanje ni yo maraso yanje azaba witeka barongera barahembuka ati mwigisha imvugo yawe praise uhora wigishiriza mu migani nubundi waratubwiye muri Mateo 13 nguvugira mu migani ngo kugira ngo ubunda abatakwiye kubimenya be kubimenya ngo ahubwo bihinde kubwira uhishurirwa abana b'Imana Imana yacishimbe cyane iyo umuntu reka nkubwire ikiba cyose hano wakagombye kumenya lo sens bigamije iki ikigenderewe ni iki cuti yanjye kubu umuntu arwaragapfa ntakosa ririmo twese turapfa turabyemeranya niba wowe imana ikugaruye mu buzima wakagombye gupfa ni iki gitumye imana ikora ibyo uranyumva neza haleluya abakene Yesu yaravuze ngo tuzahorana nabiteka nibikuvanye muri bene wanyika kuzamura ukajyuvuga ati wacu ntanu watunze igare naho ngiye ntunze bya mirenge ugihora wibaza ngo ibikoreye iki why insamuye muri uyu mugambi munini why haleluya urugo rutekereze gutyo ko ngiyewe yampaye umugore naba bigamije iki ni iki nshakaho ndi pastor why amen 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 nchuti yanyu besh ubundi Yesu yagiraga abigishwa yagiraga aba mbitabigishwa se oya yagiraga bamukurikira abantu aba ndatinya ndagira ngo mbibumbire mu kintu kimwe yagiraga abantu b'ubwoko bune yagiraga abafana burya abafana barakabaho mu gihe watsinze gusa uranyumva neza abafana barakabaho mu gihe ibitego bitsinda gusa abafana niyo bantu batagira idini barakabyara iyo Kristiano yatsinze ibitego bisiga marangi iyahombeje rimwe nubundi nave marashaje suka abafana bameze iyo Manchester yatsinze amashitana tukura bayahinduramo abamarayika bayishima n'abakristo we are redevos ubundi hari umuntu ukomeje kwishimira ko ari amashitana tukura ariko Manchester yatsinze wagira ngo amashitana tukura yabaye abamarayika ariko iyo yatsinzwe nubundi se ubundi amashitana tukura yambara imyera ate nubundi ko ariyo yayo ubwo mba n'abafana abafana ni beza gusibitse ndobitsindwa ariko iyi migati yatangiye kuvugwa mu mubiri barakubwira ati voilà ni muri fosco yabaririmba bonyine bamanukira hano hepfo nashatse kuvuga nabo bakajyayo abafana mwabumvise aba bakabiri rero bitwa abanyedini abo bose abafana ariko ni abanyedini
narinjiye ariko nabanyedini ikibakubwira bitwa kazuyazi ntibashya kandi ntibabize ntibakonje bahora hagati na basa nabafana ariko bo babirebera hagati ikizabakubwira abo ngabo bahora babara amaturo batatanze ariko amaturo yacu akoreshwa iki nta narimwe aratura bishop yagura imodoka ye ntibara amaturo dutura se sha angahe nta narimwe abo ngabo abo bahora bakosora korari kandi bo ntibajyamo ariko iri noneho baririmbye nabi ni igitangaza we ntiyajyamo reka da abo nitwa biki abanyedini n'abakonsomateri ariko izi ntebe zabo we njye nakunze intebe zo muri nuze intebe zo muri ni nziza tutebe twa turanavunana tugiye kugura intebe akagere batarikoze kuki Ben atavuga ngo dutaye aho ratanga ataraye urabaza abo ngabo njyewe ndi umupasiteri reka iyo tuvuze igihe cyo kwitanga abantu baremererwa ko dutinda kubera ko mama bishop yavuze si 20 koko nta yavuze vuba tugataha akaremererwa nuko mama bishop atavuze arimo aratanga yo mu mufuka yatabizi turi kujyana nuko nabivuze ku mafaranga iyo bavuze amasengesho ewana abazagaruka mugeze kumukunga reka we ntabirimo ngo ni karanti iki reka da iyi nzara ngiye ntago nayivamo yesu yarabirangije muzagaruka no muje gusoza kandi ategereze bati ko ataduhaye imigati yakehanye ubundi amaturo duturajya hehe we yarasenze serekada aba konsomateri banyedini iyo byagoranya abo ngabo ni babandi 70 bigera ku byo kurya imitsima n'iki nta na rimwe basobanukirwa ibyo tubamo ibyo ari byo naho bigamije iyo bitangiye kumera gutyo baradusiga bakagenda ikibabaje abo ni bo benshi hanyuma hagasigara 10 n'ababiri abo Yesu yita bigishwa be muri iki cyumweru gitaha tuzaba dufite inyigisho zivuga ku gukura mu mwuka ndabizi neza si ngombwa ngo nkubaze ndi umupasiteri arapen uzabona intebe byiri hano apen uzabona intebe byiri hano ntibikwiye no kuduca intege na Yesu yagiraga 12 Imana ishimwe cyane tuzaba tuziga noneho ni gute twakwagura ubwami bw'Imana ni gute koko twasohoza intego nkuru y'umwami wacu Yesu ayo magambo yabayavuze ibitotsi bihita biza direct nibyo bintu bya mbere bimuzanira ibitotsi iyo ukeneye kumva ashizemo uburyohe bwose bw'Imana uzana amagambo nk'ayo ni gute twajyana ubutumwa bwiza ibyo bintu aba yumva ari ibintu by'abapasiteri mukwiye kujya kuvuga muvugira ikibungu iyo ntibimurebe niyo mpamvu iyo dukoze ayo mahugurwa apen aza 2% bacaca Imana itubabarire gusa hanyuma murabyumva twamara rero reka mbihorere twamara rero guhaga urabona iyo turi hano yavuze neza bishop aravuga ngo tudwiye guhindura tukarekeraho kubwiriza tukigisha abantu gusa twitegure cost yo kwigisha nuko abafana bazagenda hanyuma abanyedini bakadusiga uzikura bazagenda bavuga ati nta mwuka muri Foursquare ya noneho bishop yarapfuye nabi yazanye bya bintu by'amashuri yiwe ngo yirirwa twigisha ibintu by'amashuri yiwe bya bintu byiwe reka nta mwuka bajye kureba aho bakubita umukunga ukawukubita ufite 17 ukwize 25 ukiri mu mukunga noneho 30 inda yaraje uje ukubita ukajya wumva ikintu kizamutsa ariko ntuvaho tu uracyari mu kura va mu mukunga ujya muri bibiliya uve muri bibiliya ukorera Imana utere ubu umugabo Imana ishimwe na kweri 30 undi bibiliya niyo yonyine igira amagambo yisangije uwitwa Ralph Charisse yanditse igitabo kiva ngo si tu veux aller loin igitabo cyarafashije cyane yaravuze ngo bibiliya yonyine ngo niyo yihariye amagambo avuga ngo hariho aba bebe spirituelle ba 30 wabyumvise neza umwana mu mwuka ufite imyaka 30
ibaze na no no we ni atmaze imisengero 30 ire bébé spirituel do 30 ni bire yonyine yihari ibyo ngibyo ubundi baravuga ngo growth is natural but maturity is your choice gukura birasanzwe ariko gukura mu mwuka ku maturing babihitamo ntabwo ari imyaka umaze nicyo ubikorera ahubwo Imana yacishimwe ese mwasobanukiwe n'impamvu y'ibiba twasobanukiwe n'impamvu y'ijoro ry'ubusabane harya twasobanukiwe n'impamvu y'imigati twasobanukiwe est-ce que mwamenye le sens des signes miraculeux mwamenye impamvu koko Imana itubabarire Imana itubabarire reka mbabwire ntabwo nibagiyeho twari turi niba dukeneye gukorera Imana n'imiryango yacu muri yisi ku cyumweru aho tuzakomereza reka mbabwire naho Yesu yavuze arangije kubwiriza icyo bitare wibe yararangije imyigisho zo ku musozi harimo na wibe attitude kuva mu bice bitanu muri Matayo kugeza mu bice birindwi arimo akora conclusion y'icyo bita inyigisho zo mu miso zo ku musozi murabizi ahere mu bice bitanu hahirwa asoreza muri Matayo bice birindwi uhere ku murongo wa 14 aho ngaho aravuga ngo uwumva amagambo yanjye akayakomeza ndabere kuko ameze aha ku cyumweru rero naho nzabere kuko ameze yaravuze ngo uwumva amagambo yanjye akayakomeza ndabere kuko ameze nanone uwumva amagambo yanjye ntayakomeze nzabere kuko ameze mukanya turangije abadasobanukirwa n'impamvu abatazima ntabwo twaje muri business iki cyuya si cyusa icyamu gasobanukirwa Yesu ukamenya impamvu yapfuye ukamenya impamvu mwizera ukamenya ko yazutse ukamenya ko yagupfiriye ukamenya ko ari incuti yawe mukagira ubucuti bwa bugufi akakubera umwami wawe ni ikimane gushakaho Yesu ashimwe cyane Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Mana nkorera ibitangaza izakora nibirenze inabigukoreshe nandetse nusobanukirwa impamvu. Ngirango satse nasoze Yesu abamera umugisha. Hanyuma ku cyumweru ndabereka uko ameze. Hanyuma mvuge na rya rindi Salomo yavuze aravuga ngo nukuru witeka atari wubatse inzu. Famille atari wubatse inzu abo batsi baba baruhira hose ndabere kuko ameze